Ko twashimye iyo minisiteri, tunayishimagiza n'abo ba FERWAFA. Ubundi ni byiza ko dukomeza gushimangira ko Stade Regional Nyamirambo ari izajya ikinirwamo imikino mpuzamahanga. Kuki imikino itajyanwa ku bwatsi bwiza? Uranyibukije. Kazu. Uranyibukije. Kima kitajyanwa ku Match kibuga ya cyiza. Uganda. Centre Africa Ubwo ni dukeneye nayo ubwino ku nakuye mahoro. hariya. Uratujyana Kazu, kuri regional, Kazu. Match ya Uganda bashobora kuba stade bayiduhagarikiye n'iyi regional uri kuvuga dufite aka kanya. Ubwino niherewe n'umuntu wo muri FERWAFA ndani. Unafite amakuru Ejo FIFA yizewe. yarayipinze. Irashidikanya. Cyane. Ifite amakosa menshi. Menshi. Biriya byuma Intebe ugiye babasabye, ugasanga urajya kwicara. ibyuma. Ejo nahageze ndi kumwe na Regisi, Bongeyeho ariko akanya. byabaye ngombwa ko njya kwicara muri metero zingahe Kazu, ibi bintu Kapu byo kugira ngo kunanirwa. mwicarane n'umuntu biragoranye. Bakwegzija ko bigoranye kuba match yakinwa nta screen iri kuri stade. Iriya screen yarapfuye, bananiwe kuyikoresha, iriya yerekana uko Kandi ibintu yakoraga biba neza igihe cya CHAN na nyuma ya yarapfuye. CHAN. Ngo ni kimwe nabyo mu byo babasaba. Bafite ibibazo byinshi. None se barabyibagiwe kuyikoresha? N'ibi ngibi byo Cyangwa kwanga kwemeza abafana ko abafana bake Ni binjira. amakosa akomeye cyane. Barakubwira ngo twaragusoneye kuri stade, ntabwo tugusonera ku bafana, n'ibya stade tukubwira utabikora. Nabihawe n'umuntu muri FERWAFA ukomeye, ariko amakosa. Kugura screen se irahenda? Iyo bagura inshya, niba yarapfuye baguze inshya. Ushobora kubihenza none se? Ariko si ihenze. Gusigisha irangi Ihenze Kazu kuri leta. yarenye Kirazira, akurikira kikazirwa iby'amasitade. gukina iriya Kazu screen itari yarabinyibwiriye. budacanye. Gusigisha Iriya irangi, regional kuvugurura. Buriya mu bituma mu Rwanda Kuvugurura habayeho iterambere gusigana. ryihuta Iwacu cyane. byabaye Anta. ibibazo bikomeye. Kuvugurura habayeho Miliyoni gusigana. 200 zaragendeye. Uzi Ubundi ko miliyoni 200 yarazagendeye? Habayeho gusigana. Faustin, mu bituma- Birakorwa n'umujyi wa Kigali, mu bituma- birakorwa na minisiteri, Barafatikanyije. birakorwa nandi. Barafatikanyije. Harimo gusigana gukomeye. Barakubwira ngo mu bituma hano iterambere ryihuta cyane ni uko munye abaza ati: "Se hari ikinanira leta?" Ubwo nanjye ndakubajije, leta yananiwe kugura écran? Nanjye nagize ikibazo. Yananiwe kugura Iriya screen? écran yarapfuye, Iriya écran ntabwo uyikoresha. Niba uri umuyobozi runaka ngo ibi n'ibi birahenda, ku buryo leta itabishobora, urasubiza iki? Ku buryo leta itabishobora? Hanze y'ikibuga turi kuhaha umwanya. Leta ntabwo yagura Twinjiye mu screen. kibuga. Oya, reka tunenge cyane, reka tunenge ako kantu cyane. Abantu Ariko noneho bakuru murandangije. Mwitsindagira abantu regional écran. Niba ari umujyi wa Kigali, kuri stade ni umujyi wa CAF na Kigali. FIFA barababwira ati dukeneye stade iriho écran. Twe kwirengagiza ko iriya stade ntitwaga ari umujyi wa Kigali. None se umujyi wa ntugura écran nshya? Ntabwo bireba minisiteri ya siporo. Twavugaga RBA Ntabwo kohereza umunyamakuru. Anta, tubyemeranye, ibyo minisiteri ya siporo icyo isabwa ni ugukurikirana ko umujyi wa Kigali wayishyizeho wenda. Minisiteri Ya siporo irarebwa se na écran? Minisiteri ntabwo irebwa na écran, ni ibya Ni umujyi wa federasiyo. Kigali. Ntabwo ari umujyi. Ni umujyi wa Kigali na federasiyo. Stade rega niyo umujyi. Ariko umujyi wa Kigali, ndabyibuka Stade bajya ni gusana. Y'umujyi Ni byose umujyi, ni nayo keretse biryemera. ahubwo N'intebe n'intebe niba bazigura, zirebwa ahubwo n'umujyi. bazayibake. Iyihe? Kuko Umujyi wa Kigali. Umujyi bayihe federasiyo. None se umujyi wa Kigali urajya kubi ibyo ngibyo urabwira ngo bikore biri mu nyungu zayo? Yifite ikipe bita AS Kigali ikorera muri shampiyona, ntibayibisaba. Ibyo biri mu nshingano za federasiyo, nigomba kubimenya nibyo. None se Ariko icyo FIFA kibazo cyangwa CAF icyo kibazo izaza kiri muri kureba? Afurika. Ni ukuvuga ngo za guverinoma zubaka ibikorwa remezo, ariko bakagira uburyo basa n'ababishyira mu ntoki z'abaturage nabo kugira ngo babyiteho. N'ubundi. Nibyo, ntabwo buri kantu kose, ntabwo minisiteri cyangwa leta ariyo izamenya ngo écran yapfuye. Iyo Biragoye. stade bayihaye umujyi wa Kigali, urayinjiriza. Kugira ngo ukiniremo hari urakodesha, batanga amafaranga, Bakeneye abantu barakodesha. Bakeneye kuyubaka bakayiha minisiteri ya siporo na FERWAFA. Dore ikintu Kwanza namenye. minisiteri ya siporo Minisiteri irayisubiza, Minisiteri nayo kuko ni iri leta. ibisanzwe ari iya Minisiteri nayo ni leta, ntibyashoboka. Kazu. Federasiyo, FERWAFA niyo igomba gukurikirana ibibuga byose, noneho itabikurikirana. Umunsi wa mbere bajya gutangira gukora ivugurura, baragiye barahuza akazu, bagira amafaranga bemera kuri buri ruhande, yaba umujyi wa Kigali ndetse na federasiyo. Ndabyibuka ko Regis yajyanye na timu ngari ya y'abantu bo muri FERWAFA Babyigaho. n'abantu bo mu mujyi wa Kigali, abo bita ba Kiromba n'abandi batandukanye bashinzwe ibibuga. Bajyayo, bagezeyo bakora budget, basanga iri buze guhagarara 200,000, harimo n'ibyo byose byo gusana bitandukanye. Ahubwo ikintu cyabaye ni iki? 200,000 by'iki? Miliyoni 200 z'amanyarwanda. Ahubwo ikintu cyabaye n'iki, Faustin? Biragaragara ko Ari abantu 200,000 by'amadolari. Biragaragara ko abantu ahubwo bari kubikora bashobora kuba barimo kugenda bigura intege, cyangwa se ayo mafaranga ataratanzwe nk'uko bigomba. Kuko ikintu cyanunguye ku munsi w'ejo, ejo navuganye n'abanyamakuru bo muri Kenya, twari twicaye hariya muri media area, baravuga ngo ni gute mushobora gukina match nk'iyi ngiyi mpuzamahanga ya FIFA, kiriya ki éclairage yakijimije kitaka? Kandi hari amategeko kigomba kwaka. Ari amategeko atari ibyo ngibyo. Baravuga bati: "Ariko mu Rwanda mufite Ariko umwihariko ntabwo wabonye wanyu." umuntu wo muri FERWAFA twari duhagararanye? Urumva? Uzi Naramubonye, umuceri wa muntu mwari yatumenye? muhagararanye. Yaduhaye ibintu byinshi, aratubwiye ati. Ibibazo byose biri ku ruhande rw'umujyi wa Kigali na minisiteri. Ngaho nyumvira. Harimo gusigana. Ese ya Ferwafa Ekara kubyikuraho byose? Kavu yarabihanganiye. Kuki Ferwafa ibyikuraho? Biriya bintu fitemera babaye babifunguye bakazajyaho nyuma. Faustin, washyize ku mahoro. Stade ntirasanwa. Washyize ku mahoro hano. Stade ntabwo Faustin. stade Kandi itemewe. Ku mahoro itemewe gute se? Rero n'abafana kitemewe ni bya bintu bituma kamera zitareba. Kamera zidafatayo, ariko kamera zijya. Kubikuramo biroroshye. Oya. Kubifungura se? Si ukubifungura. Byakuraho igisenge, bifashe ku gisenge rega. None se ntabwo uzi ko wajya kubishyiraho mongereye igisenge? Baracyongereye. Iki? None se cyari Byabaye mu gihe cy'iminsi mikuru. Ndabyumva. Kwizihiza Icyari iminsi gisanzweho mikuru. nticyagumaho se? Cya kera se hari n'ibindi begizija. Stade Oya. Amahoro yo ni ukuyivugurura. Kazungu yabivuze neza. Izi za maritire ziragorana, Twebwe muri za turagira marine regionale kubera ko bavuga zemewe. ngo ni akabuga gatoya kegeranye. Ngo niho twatsindira. Ngo niho twatsindira adversaire, Faustin. Nta mbaraga babishyiramo. Nibyo, Bimaze igihe rega. Azamu rifite uburenganzira bwo kubwira Kafu. Oya, ariko Na Kazu, FIFA ikababwira Kazu, ngo hari projet, hari projet Kamubaze niba namwe ubyibuka. Ubwanyu murayizi, yo kuvugura Stade Amahoro, projet yagutse, iyo murayizi. Ni ibyacu. Y'igihugu. None se Ibyo ni ni ibyacu ku giti cyacu. Ni ryari? Match ya Central Africa Ariko bikorwa na ntitwayikiriyemo. leta. Biri mu ntoki za leta. Umva. Ndabyemera. None se ubu aka kanya Ndabyemera. uvugurure Anta arakubwira wenda ejo bundi leta Anta arakubwira ati, Umva, leta match ya Central uretse Africa. gato, Kazu, mu kwa 12 N'ubundi bizavaho. Leta ishobora kuvugurura. None se amafaranga waba yatereye? Anta. Match imwe ya Kenya kuyitereka ku None se mahoro. amafaranga Match utanayaye imwe zikumarira iki? Gufungura biriya byuma se ni amafaranga utakaza ko n'ubundi bizavaho? Kandi uri bukureho igisenge. Ikihe? Ikiza. Si icy'imbere se bongeyeho? Si icy'imbere bongeye. Turavuga icyo bongeyeho cy'imbere, icyari gisanzwe Dore n'ikintu kiragumaho. ugomba Kazu, kumenya. ibyo begizija ni byinshi, bagusaba byinshi, kafi gusaba Ngo ibintu babajyane byinshi. ngo Ko n'ubundi regionale. kiriya gisenge kizavaho. Ngo mu kabuga gato, kuzamura hejuru stade ngo akabuga gato, ngo niho turi buze kubakubira, ngo twegeranye n'abafana. Niyo mpamvu ntaribagirwa. Ngo tubatsinde. Niyo mpamvu Turatsinda ntaribagirwa. gute Umva, regionale? ntaribagirwa duheruka gukina, uretse kiriya gisenge kitarajyaho ko cyajyaho 2017, perezida arahira, sibyo? Mbere yuko kijyaho, Amavubi aheruka kwakira. Amavubi aheruka kwakira ryari, Faustin? Turebe kwitwaza igisenge. Hera Mbere yuko hera kuri kijyaho. wa mutoza wagiye mu Buhinde, ninde wari uzi umupira? Constantine. Constantine, regionale. Nyamirambo duheruka kwakinira 2013, Regionale. dutsindwa na Mali Shyira abantu ku ariya ku mahoro. Duheruka kwakina dutsindwa na Mali 2013, imyaka 8 irashize, Amahoro twarayahunze. Bari abanyamakuru ba Kenya baratubwiye bataka akabuga kanyu. Ati Oya, si iki ikibuga. barasetse. Ati akantu match kangana barasetse, gutya Kazu. gato. Wese aho wari wicaye No warebaga mu bibazo amaso, nimbe nawe wari dufite uhagaze. ntureba. Twebwe hariya Uraho, twari twicaye ntabwo inkingi twareba. urarwana n'inkingi. Abanyamakuru bo muri Kenya bari bameze gutya, ni gutya bari Naho bameze. twari turi. Gutya. Ese siri kumwe na Eric Nsabimana, nawe byamusabye kujya gushaka aho areba. Nari kumwe na Muramira Regis. Muri metero zingahe aho nagiye kwicara ngo aho ndeba amazamu yombi. Navuganye Yves n'umuntu wo muri Bucyana nawe Azamu. aho aziye BBC, nawe arwana no gushaka amazamu yombi. Ngaho navuganye n'umuntu wo muri Azamu wari uri kuri Obivan, arambwira ngo kugira ngo ku mahoro bavuge ngo byanze cyangwa hari imbogamizi za kamera n'ibintu bitandukanye, ni twebwe twahawe match turipotinga tuvuga ko ku mahoro hatatworohereza kuba twakwerekana match, atari ko twe ku mahoro nta kibazo, ntacyo hatwaye. Ariko uriya werekana Wazamuka ntabwo kuvuga. uriya werekana ntabwo ari Abajyaga bajya no hejuru rega, bo nta kibazo bafite. Bamwe Azamu Faustinho. Azamu bajya hejuru. Impamvu Oya, Kazungu Stade Amahoro se yakubwiye. bajya he? Eh? Stade Amahoro Amahoro. hejuru bajya he? Batarazana biriya byuma. Faustin, Ibihe? si Cyprien nta Stade hantu Amahoro mutera ntaho kamera yasa. wajya. Ntimujya hejuru, ariko hari Regionale ahantu hejuru batera haremewe, kamera. Birashoboka. Ariko Stade Amahoro wajya he? Bajya hejuru. Uko uyibona. Stade Amahoro bajya hejuru. Ni kure Azamu. cyane, haba ari kure cyane. Kazungu. Bajya bagenda bizi. Bajyayo hejuru y'Amahoro. None Simba na Yanga ikina na APR Kazungu urabeshya. 2016. Stade Amahoro ntabwo wajya hejuru. None se urakara igihe nabibonye? Yanga na APR. Yanga na APR Champions League bari hejuru. Azamu bajya hejuru. Hejuru Kamera hejuru. ebyiri, kamera hejuru y'igisenge hari. Hejuru y'igisenge bibaho. Bahora ngo ni kure kandi Bibaho, bajyayo. Faustin. Njye nabibonye bamanuka bakuraho ibikoresho. Yanga ikina na Kuri Stade Amahoro. Ndabishidikanya. Oya, Yanga Keretse ikina. ahubwo nuvuga urabona Yanga muri baza Sabiti. urabona muri tribune y'icyubahiro Baza Sabiti. uzamutse hari utuzu turimo bashobora gushyiramo amakamera Oya. hejuru ya stade, Hejuru. kuri Stade Amahoro. Hejuru y'igisenge. Ubaze Sabiti. Uburenganzira bwawe, ariko Simbitekereza. Ni Ubaze kure Sabiti. cyane, ariko wajya, Faustin. Simbitekereza, ubizi Urumva? amubwino. Ubaze Sabiti. Simbyemeye. Ubaze Sabiti. Ndabihakanye. Urumva rero, ariko ikintu batari buza kugushukisha, ntibaza kukubwira ngo regionale ngo nuko ngo imeze neza, ngo niyo mpamvu bahunga hariya. Oya, ni impamvu zabo, ngo barashaka résultat hariya, ntibakubeshye. Oya, kafi saba byinshi. Kuko ibyo Stade regionale Amahoro yo, itujuje. ntekereza Ku ko- Mahoro- Twagiye regional Amahoro atari biragoye. ikibazo cya CAF kiyakubwira. Atari ikibazo cya FIFA, nitwe twijyanye. Mbere kwa Ngo ni akabuga Constantine. gatoya, ngo ni synthétique, bamwe Ngo twegeranye n'abafana. bamwe batubanza harimo n'imyizerere y'abapfumu, tujyayo. Twahaririye bitatu bya Libya, ndabyibuka. Byewe ngo urabona ngo Libya, ngo Abarabu ngo ntibahashobora. Twaririye bitatu Uzi bya impamvu Libya. tujya regionale? Ngo tubajyane kuri synthétique batamenyereye abantu. Ngo ntibayishobora. Ngo ntibayishobora, ko ari twebwe inaniwe. Kandi nta Sawa. musaruro turahabonera. Tutanayitereraho tushe n'eshanu, nta na pasi Cote d'Ivoire tunaterera. ihadutsindiye, Guinea ihadutsindira. Niyo mpamvu ubona biriya byuma kubifungura biroroshye. Biriya byuma birafunze, kubifungura bakabikuraho biroroshye, hagasigara igisenge gisanzwe. Noneho n'ubundi stade bagiye Icyo kuyagura. Nacyo turakinenze rwose. Bagiye kuyagura, ariko nta muntu ubishaka. Uzabirebe. Biriya byuma kubifunga. Na regionale. Kazungu, nawe hari ibintu tujya tuvuga ugasanga tumeze nk'abari kwinaniza natwe ubwacu. Regionale yananiranye kuyitaho, urashobora Stade Amahoro ingana kuriya? Natwe hari igihe tuvuga Stade Amahoro ibintu ntimaze. tukazabisubiramo. Ibi ndabizi ko turi kwinaniza. Bose. Kazungu, regionale irabananiye. Uretse umuntu bita Kazungu yubahwe. Dore ngaya mafoto bari hejuru rwose, bahise bayampa. Kazungu ababizi. Sinjya mbahatisha. Rwose genda uzamukora, genda uyabona. Ngabo ku Mahoro rwose b'abakameramani barabi. Uyu muntu ni umuhanga cyane. Dore ngayo rwose. Uzanye picha zenyewe. Zamura hejuru, agenda ubona n'ahandi, Hari genda uzamura. uwazimpaye, nabibonye. Wayibonye, Kazu? Njye nabonye bamanurayo nanjye Nibyo. ikibazo navuga ni se Nibyo, bagiye gute? nibyo. Ahubwo no kuri ibi birori mpuzamahanga, No ku birori mpuzamahanga. biriya birori bibera muri Kazungu, stade, nibyo ibyo uvuga nibyo, baba Kazungu. Njye Wayibonye? nabibonye. Bajyayo. Match irangiye Cyprien, bajyayo, mureke ku kudutsindagira gisenge regionale. hejuru bajyayo. Bareke kudutsindagira regionale. Ahubwo n'amafoto reka nyahe ntuza. Yereka abantu abakameramani bagurutse. Reka Faustin. Kameramani Cyprien, mu shyiraho kirere. hano, shyiraho kamera hano, tugikore par seconde. Igaragara Abantu neza. igaragara neza. Ariko wa mugani, mwereke imwe imwe. Imwe imwe. Kameramani ari mu gicu. Ari mu gicu uyu. Oya, Yitwa nde harya? Na Bertrand mugenzi wacu hano nanamusuhuje. Ah, dore ngiyi rero. Uzi Harya ibya yitwa kamera nde? ati bajyayo. Bertrand uzi ibya kamera. Bertrand azi ibya kamera. Reka nze nshyiremo Ati urumuri hejuru kwanza. bajyayo. Ariko ni kure cyane. Ibyo Faustin uvuga nibyo kabisa, ni kure cyane pe. Abo bakameramani Kuko na Cyprien yageze ahantu arabitinya, aravuga ati yara sinajyayo. Bigize inkware. Faustin yageze, Cyprien yageze ahantu aravuga Yarebaga ati ukuntu ngo ni hareba, rero, nkavuga ngo nti, ni kure. Ni nawe Nuru. wakandagira. Nuru arakoze cyane, wa mukameramani wo kuri Azamu ni arakoze cyane. Cyprien, shyiraho. Ubanza nawe wanje taifa Cyprien. Ibyo Cyprien, terekaho. Ibyo Cyprien avuga nibyo. Dore nguyu Zoominga Nuru. abantu bari hejuru y'igisenge. Ariya ku Mahoro ntabwo bateganyije hejuru. Dore nguyu Nuru rwose, nguwo na mugenzi we bari hejuru. Azamu, Aba ngaba ahubwo ni ahubwo abakomando. Azamu Nabo yubahwe. wanje taifa Uzi bashatse ni abakomando. Batwereke. bajyayo hejuru. Dore uzi ko urabona kiriya kibuga cy'i Musanze, ubworoherane, uzi ko kwibati naho badapfa kujyayo? Azamu irazikurirayo, ntaho iturira. Abakameramani ko bameze nk'abanyamakuru bo mu ntambarara, Aba udatinya igisasu kabaza umusirikare ati ririya sasu riteye ute? Ku gisenge hejuru kuri Stade Amahoro. Bababonye, Ukuntu si haregereye pro. nahabona. Niho bayakurura neza. Eh? Ariko ubanza niyo mpamvu ni Burayi uzareba hari igihe batwereka amafoto Aha bari mu bicu hejuru. ukabona abantu babakuriye nk'agashishi hasi. Bameze nk'agashishi hasi. Ubwo Ubwo yabonetse yabonetse. Ntekereza kuko Amahoro agomba Abantu bayirebe kuri kuzavugururirwa channel yacu ya by'igihe YouTube ku kinini. Mahoro bari hejuru kabisa. Nta pressure y'Amahoro aka kanya. Abantu Babanze bayibonye, bite kuri abantu regional. bayibonye, ndabona ageze kuri channel yacu ya YouTube rwose. Ariko Azamu turekeneye muri Uyu shampiyona. Azamu turayemeye rwose. Turekeneye muri Kameramani shampiyona yacu. Ibyo ni ibintu twahombye muri shampiyona yacu. Nura arakoze rwose, arakoze cyane. Niba batanga ubwatsi mu gikombe cy'isi, ibyo mbitumye Olivier, perezida wa Ferwafa, byo kumbwira ngo hari ushinzwe marketing. Oya, ibyo twarabirambiwe. Niwe bireba. Olivier mwenyewe nafata indege ajya Dar es Salaam, avugana n'uwitwa Kahemere Patrick, niwe ukora ibi byose, niwe waguze Patrick imikino muri Kahemere harya FIFA. ntiyabaye muri Simba? Patrick yahoze ari umunyamabanga wa Simba. Patrick Kahemere niwe watanze buriya bwatsi 200 miliyari kuri shampiyona ya Tanzania. Niwe udealinga n'ibi byose, si yo wabasinya gusa. Niwe umwungirije. Ubwo twari tubereye kuri icyo cya stade Kandi kandi rwose jye n'abanyamakuru ba Kenya baravuze bati aka kabuga kanyu, ati Nyayo, ni amananiza. Nyayo muzahurirayo n'uruva Tanzania gusenya. bagiye bambaza bati Ikibuga ari kinini. Amahoro kuna tatizo gani? Mbona mechi hazichezwi Amahoro? Nanjye nibyo bambajije Babizi ejo. kuva bagera ahangaha uwanja wa Taifa utarubakwa wa Mkapa nako bageze aha bakunda stade Amahoro cyane, kuko bona stade bari bakagize. Ariko akavuga se ko stade, ko tuzi stade mu Rwanda nziza ari Amahoro, kwa nini tunacheza Nyamirambo nyasi bandia inyuma nazemerabo synthétique? Kuki ari ku bwatsi bwo gukorana kandi hari ubwatsi bwiza wa Stade Amahoro? Ntabwo hakoze neza, ntihameze neza, ntibabyumva. Imyaka n'imyaka none se Synthétique ntihameze ariko nayo neza. ngo igiye kuvaho. Ibyo bintu bajya kwibandura Biriya ni hariya ibikorano. Nyamirambo. Bakeneye ubwatsi. Ni ibikorano, nibabikuremo Ubwatsi kabisa. busanzwe se bazabushobora? Mu byo Ubwacu se nibwo mu byo babasabye, synthétique kafunga irimo irazerimina gake gake. Irimo kuzirukana.